kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana nimukomere, tuzatsinda urugamba hamwe na Kristo. Dore amasomo tujye kuzirikana kuri wa kabiri, ubwo dusabira abayoboke b'Imana bapfuye, none tariki 2 Ugushyingo 2021. Isomo rya mbere niryo mu gitabo cy'Ubuhanga, umutwe wa 3, umurongo wa 1 kugeza ku wa 6 n'umurongo wa 9. Roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana, kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho. Mu maso y'ibipfamatwe bamaze nk'abapfuye burundu, barigendeye basa nk'aho bagushije ishyano, bagiye kure byitwa ko barimbutse, nyamara bubereye mu mahoro. Ndetse n'ubwo maso y'abantu basa n'abahanwe, bahorana amizero yo kutazapfa. Nibamara guhanishwa ibihano byoroheje, bazahabwa ingororano zitagereranywa. Imana yabagerageje, isanga bakwiye kuba bayo. Yarabasukuye nka zahabu mu ruganda, ibakira nk'igitambo kitagira inenge. Abamwiringiye bazamenya ukuri cyari cyo, abamuyobotse bazibanire na we mu rukundo. Kuko asesekaza ubuntu n'imbabazi ku ntungane ze, ntanereke gusura abo yitoreye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwe wa 24, umurongo 13 kugeza ku 26. Kuri uwo munsi nyine babiri mu bigishwa bajya mu rusisiro rwitwa Emawusi. Kuva i Yeruzalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha nk'abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakibivugana kandi babyibazaho, Yezu ubwe arabegera ajyana nabo. Ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye, ntibamumenya. Yezu arababwira ati, ese ibyo mugenda muvugana ni ibiki? Baherako barahagarara ariko bijinye mu maso. Umwe muri bo witwaga Kiriyofasi aramubaza ati, ni wowe wenyine ubi Yeruzalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arababaza ati, ni ibiki se? Baramusubiza bati, ni ibyabaye kuri Yezu w'i Nazareti, wari waragaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twavuganaga n'ukuntu abatware bahereza bitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe, maze bakamubamba ku musaraba. Twebweho twari twizeye ko ari uzarokora Israheli, none dore uyu munsi ubaye wa 3 ibyo byose bibaye. Icyakora amwe mu bagore b'iwacu badutangaje. Mu gitondo cya kare bagiye kumva, maze ntibahasanga umurambo we, nuko bagaruka bavuga ko abamalayika bababonekeye bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze, ariko ntibamubona. Nuko Yezu arababwira ati, mwayubura bwenge mwe, mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabarira atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. None se Kristo ntiyagombaga kubabarira atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Bakristo bavandimwe, nimukomere. Kristo ntaganze iwacu, nibwo tuzabaho neza turi kumwe na Kristo. Nimukomere rero bagaragu ba Nyagasani, ijuru ririho kandi tuzarijyamo. Nyagasani utwumve, turagutakambira. Muri aya masomo mu kuzirikana ku bayoboke b'Imana bapfuye, turazirikana ko nta mugenzi usiga undi ku rugendo. Nous sommes des pèlerins. Rero tugomba kuba magirirane, guhekana, gufashanya. Uri hejuru akamanurira uri hasi, n'uri hasi agatorera uri hejuru, uri hagati akaba imberabyombi, akabunganira bose, umuhuza. Nguko kudasigana ngo hato tutaza gusigana, nta mugenzi usiga undi ku rugendo. Gatigisima kiziya gaturika itwibutsa ko amaherezo ya muntu ari ibintu bine: urupfu, urubanza, umuriro ku batsinzwe b'abandi bitwaye nabi kuri iyi si, n'ijuru ku batsinze abagira neza. Iyo rero umuntu apfuye, mbere y'uko ajya mu ijuru cyangwa mu muriro, abanza kunyura mu isukuriro, purification, kugira ngo ake atungane. Kuko nta ujya mu ijuru nyine adatunganye, nta ujyana mu ijuru ibyaha. Hamwe n'amasomo y'uyu munsi yo gusabira abayoboke b'Imana bitabye Imana, tugiye kuzirikana kuri icyo gice tunyuramo, transition, isukuriro bita purgatoire. Purgatoire ni ijambo ry'ikilatini bivuga purgatorium, bikavuga mu gifaransa lavement, nettoyage, purification, guhanagura, gusukura, ari ryo sukuriro nyine. Nk'uko tubimenyereye, umuntu wese uvuye gukora, uvuye mu mirimo, ugiye kurya, ugiye kwinjira ahantu hakomeye, agomba kubanza kwisukura, gukaraba, kwihanagura, agahanagura ivumbi. No mu gusenga nabyo ntibitana. Cyagihe cyose twegereye Imana nyir'ubutagatifu,
igihe cyose twegera imana nyirubutagatifu tugomba kubanza kwisukura tukinjira ahantu hatagatifu tugakuramo inkweto tukicuza ibyaha ubundi tukegeranya nyagasani dutunganye nyirubutungane nyine rero ntawe kwihandagaza ngo yegere nyirubutungane uwe ari nyirumwanda ngo yegere fidele ari infidele yegere mugira neza uwe ari umugira nabi byagaragara nabi kandi yabivunikiramo mu isomo rya mbere twazirikanye amaherezo y'intungane roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho amen yo purgatory purgatory ni isukuro no kubabara n'igihano cyoroheje no kugeragezwa ibyo byose bikabahesha umutsindo ubwo bagize bati nibamara guhanishwa ibihano byoroheje bazahabwa ingororano zitagereranywa Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba abayo Imana yarabasukuye nka zahabu mu ruganda amen gusukura purgatoire purgare gupfa ugasukurwa ukabona kujya hehe mu ijuru uwo ni umutsindo niryo zuka uwo ni umutsindo niryo zuka tugasangira na Kristo ubugingo bw'iteka we watsinze icyaha agatsinda urupfu agatsinda ikibi nk'uko mu evangeli twabyumvise Yesu wari umaze kuzuka yabonekeye abigishwa ba Emawusi bari batangiye kwiheba gushidikanya no gucika intege bitabuze ubwo Yesu yagize ati mwabira ubwenge mu mutima kwemera ibyo abahanuzi bavuze none se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye amen igice kibazo Yesu ntajya mbaza uyu munsi abakristo bavandimwe nta ujya mu ijuru adapfuye nta ujya mu ijuru atababaye atavunitse ni ngombwa rero nka Kristo kwemera ububabare igisukuriro purification tukihanagura ibyaha byacu byose ngo tubone kujya mu ijuru Kristo yatsinze urupfu Kristo yatsinze ikibi Kristo yarazutse natwe azatuzura tuzatsinda birabaje abakristo bavandimwe hari abahakanyi benshi bakomeza kwikorera byinshi bibi ibyo bashatse bakungikanya ibyaha n'ingeso mbi ngo ibyo bintu bya purgatory ngo umuriro n'ijuru ngo izo n'inyigisho z'abanyamadini ngo kugira ngo bironkere umugati ngo ndetse n'abayoboke benshi ndetse n'amafaranga ngo naho ubundi ngo ntibibaho ngo dukomeze twihire twinywere tudabagire twinezeze twishimisha uko dushoboye ngo ntakitwirukansa ye baba we abo bahakanyi rero bo bibanda kuri bya bice bitatu ikintu kigaragaramo twaze tado la matière bya hano ku isi nyine byandi bigaragarira amaso bagaparikiraho ntibagere kure état solide état liquide et état gazé nyamara ntibuke ko hari igice cya kane état spirituel kirimo ibitagaragara ibikozongane aha n'amaso y'umubiri adashobora kureba ahubwo harebeshwa iki amaso y'umutima aho rero niho habamo da purgatory umuriro ijuru abamalayika abatagatifu yewe ndetse n'abasekibi naho baba shitani ibitagaragara ariko bibaho ese njye amaso yanjye agarukira hehe kuri iyi si amaso y'umutima wanjye arakora umuhanga aravuze ati ni ngombwa gukomeza gukora neza ubutadohoka n'ubutaruhuka tuzirikana ko ijuru ririho kandi ko hari abazarijyamo yewe hari n'abatazarijyamo wewe rero umuvandimwe ujye wemera ibyo hakurya yimva cyakora ngo nusanga barakubeshye ntuzicuza ko wemeye naho nupfa ukajya rugasanga ibyo bakubwiye ari ukuri ubaye utaremeye wazicuza wahangayika washavura ariko waremeye bizagushimisha birenze kuko nyine utaruhiye ubusa amen kwemera ntacyo bitwaye ntabwo uruhira ubusa ngo umunsi umwe mu ishuri rimwe abanyeshuri bari bari kwiga mu ishuri ry'ubutabazi bw'ibanze nuko mwarimu wabo abaha umwitozo ashaka kubereka uburyo ku rugendo nta mugenzi usiga undi ngo bityo ngo nugerayo ngo ube wagira uti rucitse ntambutse cyangwa ngo après moi le déluge ngo nyuma yanjye abandi basirwarize abasigaye inyuma birabareba ngo nabo bazi ubwenge ngo nabo bazirwaneho nuko mwarimu arababwira ati umwitozo nguyu abasore batatu bari inshuti bari barahize ko bazuzuza inzu eshatu ariko bakabanza bakubaka iy'umwe yakuzura bakajya ku yindi gutyo gutyo kugeza ubwo zose ko ari eshatu zuzuye ubundi bagashyingirwa bakazana abagore nuko mu gutangira kubaka bajya gutema ibiti hakurya kuko byari biremereye cyane bagomba gutwara igiti kimwe bose kuko nyine umwe atari kukibasha we nyine nuko bari gutaha mu gihe bikoreye cya giti bagombaga kwambuka uruzi ngo bagere ku nkombe y'iyo hakurya aho nyine bari kubaka zanzu zabo bageze ku ruzi wa mbere aratambuka nta kibazo noneho undi wari umukurikiye wo hagati agira ibyago kanyamazi ariyongera gutambuka biramugora ariko akomeza gufatira kuri cya giti ngo hato ataza gukirekura ubundi akarohama uruzi rukamutwara ndetse n'uwo undi wageze ku yindi nkombe nawe akomeza ahetse cya giti ku rutugu uwari inyuma abonye uruzi ruri kurushaho kuzura
ahita agira ubwoba arekura cya giti arihagarara ngo arebe uko biza kurangira. Bana banyeshuri niba muri kwiyumvisha umwitozo batangiye igiti gitambitse horizontal, bose uko ari batatu bari bari mu mujishi gisigaye kimeze nk'igishinze sans équilibre vertical, kuko nyine wa wundi wari uri inyuma yarekuye mu gihe uwo hagati akigifashe ari kugenda nagana ari kurwana n'amazi. Umwe yambutse undi aracyari mu ruzi undi ntaratambuka aracyari inyuma. Rero bana banyeshuri niba mwarize geometri koko, hakorwa iki ngo abo basore uko ari batatu bashyitse iki giti ku yindi nkombe bagiye bagororotse kandi bose bashyitse uko ari batatu ntawurohamye, kumva kuri iri hagati ari kunagana ntawamenya ashobora kuruha akarekura ubundi akagwa mu ruzi. Nuko aba bana baratangira barasubiza bamwe bati yamagara aterewe hejuru buri wese asamaye, abandi bati ubwo se uyu uri hagati kuki watamenye ubwenge, we ntiyabonaga ko uruzi ruri kuzura, kuki yakomeje ashingura kandi abona uruzi ruri kuzura, yirangayeho rero biramureba ngo uyishe ntaririrwa. Abandi bati uyu washyitse yarekura ubundi akikomereza akaba acunga ibyo hakurya bimureba, dore ko n'urukiri hirya kure yarangije kurekura nyine abonye bikomeye ngo uko kwirwanaho nyine. Nuko mu gihe mwarimu yari arimo asoma ibisubizo by'aho banyeshuri, ubwo ryari ishuri ry'abana barindwi batandatu bari bemeje ko byanze bikunze uri uri hagati nta bundi buryo yatabarwamo ko ari ukumureka agapfa, nuko mwarimu ari gukosora ariheba cyane bikomeye. Noneho mu gusoza haza kuboneka umwe wa karindwi wasubije ati kugira ngo bose bashyike ku yindi nkombe hahandi bazajya kubakaho inzu zabo, uriya warekuye igiti aramutse yumvise amaganya uriya uri mu mazi uri kunagana, nuko nawe agashyiramo ingufu agaterura cya giti bityo ntarambike, dore ko uriya washyitse watigeze arekura cya giti cyakongera kugororoka gafasa horizontal. Nubwo bombi baba bari kuvunika umwe ku nkombe yo hirya undi yo hakuno, nuko mu kurengereza cya giti bagashyiramo ingufu birumvikana ubwo uri hagati nyine akakigumaho agifashe mu gihe bagitegereje ko amazi yongera gutuza akaba make ubundi bose bagashyika. Amen. Uwarekuye nabyemera kongera agafata barambuka bose. Amen. Bakristu, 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 Imana ni nyinyo ijuru n'isi, turi abana bayo kandi turi abana b'umubyeyi umwe. Iyo sano rero ntawemerewe kuyicamo n'umwe, twese duhamagare kuyibungabunga nta kwicamo rero ibice. Ugize ibyago abandi bakamutabara nk'abari ku rugendo, uwishimye agasanganira abandi bakiri mu mibabaro bose bunze ubumwe. Ejo hashize nibwo twahimbazaga umunsi mukuru w'abatagatifu twifatikanije na Kiliziya y'isi yose, aho twavuze ku bice bitatu by'ingenzi bigize Kiliziya nk'umuryango w'abana b'Imana. Abana b'Imana babarizwamo hari Kiliziya iki hano mu rugendo ku isi, Eglise militante twebwe turimo, iya kabiri n'Kiliziya yo mu isukuriro Purgatory, Eglise souffrante anayo turi guhimbaza none, n'igice cya gatatu cya Kiliziya yabatsinze Eglise triomphante, Kiliziya yo mu ijuru Le ciel, ijuru. Ibyo bice ko ari bitatu bya Kiliziya twajyanye n'abari abasore batatu muri uriya mwitozo mwarimu yari amaze kubaha, umwitozo w'ubutabazi bw'ibanze aho bose bagomba gufashanya ntawurekuye ntawubihirikiye ku wundi ntawuvuye mu mujishi. Igitangaje kandi gisekeje twebwe abantu turi ku isi tuba dufite amahane musome virulent tukabanya mwigendaho kugeza n'ubwo bamwe barekura umujishi ngo turebe uko biza kugenda ku bandi. Wa mujishi ryasengesho ryo gusabira abitabye Imana abari mu rugendo twese cyane cyane abakiri mu isukuriro. Uwo musore uri kunagana kwageranya n'izo roho zikiri mu isukuriro, naho abo bashyitse aribo batagatifu bo badahema kudusabira no gusabira izo roho ziri mu isukuriro bagikomeye nyine mu mujishi, batarekura cya giti kitwunga n'Imana kiduhuza n'ijuru y'ikiraro, bakadusabira bakatuvuganira ngo natwe tuzambuke ngo natwe tuzatsinde. Iyo bagakora uko bashoboye kose ntibahweme ntibarekure bagakomeza gutwaza batuvuganira. Naho urwo ruzi rwuzura kwa rugenya nyine na Purgatory, uko agenda anagana mu mazi anako nyine gusukurwa, hagowe rero uriyo ukiri inyuma wowe nanjye aribo twebwe nyine abakristu. Rero tubishatse natwe twakongera tugaterura tugaterura icyo giti tugasubira mu mujishi tugatwaza, kuko nyine ni rya jambo ry'ikilatini bavuga ngo triumvira. Abantu batatu, abagabo batatu, b'abasore batatu, ni nk'amashyi gatatu nyine wakuramo rimwe isafuriya ikagenda nabi. Nguko guhekana, gutabarana ntakubanya mwigendaho mu buzima. Iyo connection, iyo link, uwo mujishi, iyo sheni itagomba gucika mu bana b'Imana ngiyo inite ubumwe utabanya mwigendaho ku nzira ngiye igipfundo ry'abana b'Imana. Abagezeyo, abari hagati
n'abakiri inyuma kiri mu rugendo bose twebwe twese bose bagambiriye kuzo yanzu gutsinda umukiro c'est pour le salut des âmes akaba munyeshuri ati uwo sigaye ku nkombe yo hakurya abishatse uri mu ruzi nawe yabaho nguko gusabira roho ziri muri purgatory kwega bakiri ku isi niko ko babyeyi yamvuga igira iti ushaka gucya neza atinda muri dushe gutinda muri dushe babyeyi hari purgatory abantu bashobora gutangira hano ku isi yamibabaro ibitotezo ibibazo uburwayi za kanseri nibindi byose bibafasha gusukurwa nuko bakemera kwakira iyo mibabaro nuko rero na nyuma yo gupfa ya purgatory gakomeza ahantu y'impuhwe z'Imana koga mu nyanja y'impuhwe z'Imana purugare kuko Imana niyo yonyine izi igihe umuntu azahamarira dusabwa rero kudacika intege no kudaca imanza mu gusabira abacu bitabye Imana izo roho ziri muri purgatory kuko nyine zikeneye isengesho ryacu rya buri munsi nk'abunze umwe twese muri kirizi y'imwe nguko ko abakiri ku isi twebwe wava mu mujishi wasubiramo ujye umenya ko ariko dufite urugamba rukomeye nitwe dusigaranye urugamba naho bitabye Imana abo barangije urwabo hasigaye urwanjye hasigaye n'urwawe gusabira abapfuye nitwe bigirira akamaro gusubira mu mujishi do rero mu gusoza ibikorwa bimwe na bimwe abari ku isi bashobora gukorera uwapfuye naho abari mu ijuru bo barashyikiriye bafite ibyabo ntibarekura igiti no gusura imva y'uwitabye Imana ugahasengera ugahashyira n'indabo ugahakubura ushobora guhavugira rosari ishapure n'andi masengesho ikindi kandi ushobora kumwishyura amadeni yasize asize ugafashaho umuryango we babandi yasize impfubyi abapfakazi basigaye ukabafasha ugakomeza n'ibyo yakoraga byiza ugakomeza guhinga muri wa murima yahingagamo kandi ukeza imbuto nziza nawe n'ibindi bikorwa byinshi by'urukundo wamukorera ariko cyane cyane by'akarusho isengesho rikuru rirusha yandi yose ni isengesho ry'igitabo cya misa kumusabira misa nguko guhongerera ibyaha bye aba yarakoze kiri hano ku isi ariko byose tukazirikana ko atari amasengesho yacu cyangwa izo misa nyinshi zamugeza mu ijuru ahubwo ni za mpuhwe z'Imana n'ubundi Imana niyo ibigena twebwe icyacu ni ugukora ugushaka kw'Imana tumusabira ibindi tukabiharira Imana rero abakristo bavandimwe nta utazapfa hasigaye gusa kumenya aho nzahitira naho nzava rero dusabire ni mu ngo abana b'Imana bari ku rugendo badasigana badasigana ngo basigane reka rero nsoreze ku kibazo cya mwarimu aherutse kubaza umunyeshuri ati aho kugira umutagatifu cyangwa aho gusabirwa wahita mu iki umwana ati aha abantu barabeshya kandi bashobora no kwibeshya bashobora kugira umutagatifu kubera inyungu zabo bwite bagutezeho bagucunzeho kandi byaba kandi ngewe ndi muri purgatory kiri kunshengura abo bagasigara barya ibyanjye bishimisha mu byanjye bakishimisha kandi ngewe ndi gushavura rero njye nahitamo gusabirwa bagakomeza kunsabira bityo naba nkiri muri purgatory bagakomeza kunsabira ngo nzajye mu ijuru nabwo naba narageze mu ijuru y'amasengesho yabo dore ko nta sengesho ripfa ubusa ubwo y'amasengesho n'ubundi ntabwo atakara akazagira n'abandi bandi inyuma akamaro babandi bakiri muri purgatory amen aho kugirwa umutagatifu nasabirwa Yesu wacu utubabarire ibyaha byacu uturinde umuriro w'iteka ugeze roho zose mu ijuru cyane cyane zikiri muri purgatory zikeneye impuhwe za buri munsi amen mwese bifurije ijuru Imana ibaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Padre musubira kuri Dismasi Dieu sensi Giri mpuhwe giri mbabazi Daje ngo mbabarire Nakuhemutseho kenshi Daje ngo mbabarire Nahemukiye n'abandi Daje ngo mbabarire Mana nje ngusanga Mumbaba